Ndabasuhuje, mbahaye ikaze mwe mudukunda mugakurikira ibiganiro tubagezaho ku Ikamba Blooms TV. Ni Sisi ugarutse mu kiganiro Life Care. Tugire ubuzima bufite icyizere, ubuzima bufite icyerekezo, ubuzima bufite intego. Ndakwifuriza kugira ubuzima burabya, ubuzima butanga impumuro nziza ku bantu bagukikije. Buriya iyo ufite icyizere cy'ubuzima, nibwo ubasha no gushyiraho intego, ukamenya icyo ushaka kugeraho, ukamenya icyo wifuza mu buzima, ukamenya. Ariko mu gihe nta cyizere ufite, nta nubwo uba ureba ejo hazaza, nta kintu biba bikubwiye, icyo ukora wenda ni ukuryama, ukabona uraramutse, ukabona burije, burakeye, nta kintu iby'ejo bikubwiye, ntacyo ubuzima bukubwiye, wumva nyine uri mbarubukeye. Rero ndakwifuriza kugira icyizere cy'ubuzima kugira ngo ubashe kugira intego, noneho ubashe no gukora kugira ngo ugere kuri za ntego zawe. Uyu munsi rero haramutse imvura nyinshi, ya yindi baba bita umuhindo. Iyo imvura yaguye gutya, tukiga muri kaminuza baravugaga ngo hararya umwana ufite mama we w'inzobe. None rero natwe ndabona uyu munsi ari hatari, ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye, ntabwo ikirere gisa neza, ariko ndavuze uko byagenda kose reka nifubike nganirize abakunzi banjye kugira ngo be kugira irungu, be kumbura kandi mpari. Nari nateguye kubaganiriza, ntabwo rero imvura cyangwa ikirere cyatuma tutagira ibyo twiganirira. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku bintu bitandukanye ariko byerekeranye n'ubuzima, byerekeranye n'imibereho, byerekeranye n'uko nyine dusanzwe tubaho. Murabizi ko tuganira, njya mbagezaho ijambo ry'Imana, amagambo yururutsa umutima, njya mbagezaho inama zimwe na zimwe, uburyo umuntu yakifata, uburyo umuntu yava mu kibazo, uburyo umuntu ataheranwa n'agahinda. Ibyo byose ni ibintu tujya tuganira, uburyo wafata umuntu mukundana, uburyo wahesha umugisha abo muri kumwe, ibyo byose ni ibintu bitandukanye tugenda tuganira umunsi ku munsi, kandi mbafitiye byinshi byiza. Mwebwe icyo mbasaba gusa, mujye mwibuka gukora subscribe, mukore like, mukore share kugira ngo ibiganiro byacu bigere ku bantu benshi. Kandi nk'uko mukomeza kutugaragariza ko mudukunda, nanjye mbasabiye umugisha aho muherereye hose hose ku isi, ahantu mubasha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda, ururimi ndi kubaganirizamo. N'abarambiye rero, uyu munsi tugiye kuganira ku ba single mama. Ni ukuvuga ngo uburyo watereta umuntu ufite umwana, sibyo? Amakosa utagomba gukora cyangwa ibintu bimwe na bimwe ukora bikaba byatuma nyine uwo mumama atakwemerera ko mukomezanya urukundo. Umu single mom ashobora kuba umukobwa wabyariye mu rugo, ashobora kuba umuntu washatse agakora divorce, biri mu buryo butandukanye. Ariko usanga sosiyete yacu iyo umeze gutyo akenshi hari uburyo batabifata neza, cyane cyane ugasanga niba wenda uri umusore ukiri umwana mutoya w'umusore utarashatseho, utarabyayeho, ugiye gutereta umukobwa wabyaye cyangwa umumama ufite abana, sosiyete itangiye kubyivangamo, itangiye kubangira, itangiye kukubwira ngo biriya ni ibiki. Ese mbibarize, kuki umukobwa ashobora gushaka umugabo ufite abana benshi? Abantu ntibasakuze, ntibibe ibintu birebire. Cyangwa se nanone akaba yashaka umwana w'umukobwa, akaba yashaka umuhungu, ariko umuhungu ufite abana, wabyaye abandi bana, wenda ntashakane n'uwo babyaranye uwo mwana. Ariko ugasanga nta kintu sosiyete iri kubivugaho, ntabwo abantu babahagurukiye, ntabwo byabaye birebire. Ariko umwana w'umukobwa watwaye inda wenda atabigizemo uruhare, watwaye inda bamufashe ku ngufu, wakundanye n'umuntu se akamwizeza urukundo bikarangira amutengushye, akamutera inda, akamwanga, akamutererana, yakibonera umuhungu bagiye gushakana, ikintu cya mbere ugasanga abantu barahagurutse ngo ye, ngo uriya mukobwa ngo kwa kanaka ngo muzi ko yabyaye, ngo afite abana mu rugo, ngo ubwo nta soni ugiye kurera abana utabyaye. Ugasanga barabahagurukiye, bibaye ibintu birebire. Cyangwa se umuntu yarashatse ntiyagira amahirwe yo gukomezanya n'uwo bashakanye, n'umugabo babyaranye, agize ubutwari bakoze divorce, yarangiza yajya gushaka undi muntu wenda ukiri umusore, tubyite ngo ni 0 kilomètre, utarabyayeho, utarashatse, kuko uwo mumama afite abana, abantu barahagurutse, barasakuje, baravuze ibiki n'ibiki. Ntago abo bantu bamerita urukundo? Tuba abanyakuri, mumbwire namwe muri comment. Ntabwo abo bantu bemerewe gukundana? Ntabwo bemerewe gushaka? Ntabwo bemerewe kugira andi mahirwe mu buzima? Ugasanga imiryango irahagurutse, ababyeyi barahagurutse, barabyanze, ubukwe rega bukaba bwanapfa, ngo ni uko ngo umuntu ngo agiye gushaka ngo umuntu wabyaye. Umusore wacu ntabwo yashaka umuntu wabyaye, ntabwo yarera abana batari abe, ugasanga ibyo bintu bibaye ikibazo, biteje impaka mu muryango. Ese koko birakwiriye? None se kuki mwumva umumama yajya kurera abana atabyaye, mwarangiza mukumva ko umusore atagomba kurera abana atabyaye? Ni ukubera iki? Aho hantu ntabwo buriya harimo kwikundara? Njyewe hari uburyo mbyumva. Ikintu cya mbere numva, gutereta umuntu wabyaye cyangwa wari warashatse akongera kumva akeneye kongera gushaka, akaba yajya mu rukundo n'undi muntu, numva wowe umuterese ahubwo ubifitemo inyungu. Wambaza ngo izihe nyungu? Icya mbere cyo, hari amakosa amwe n'amwe atazongera gukora, hari imikino imwe n'imwe atazongera gukora. Nuramuka ubonye akwemereye urukundo, ukabona birakunze, ukabona murahuje, hari amahirwe uzaba ufite mu buzima, kuko ibyinshi aba yarabinyuzemo, aba yaraciye mu buzima, niba ari amarira yararize, niba ari agahinda gakabije yarakagize, niba yaribajije ngo ejo bizamera gute, ngo ndabyitwaramo nte, ibyo byose ni ibintu yaciyemo. Sinibaza ko rero niba mugiye kubana atazi icyo ashaka, atazi uburyo agomba kugufata, niba koko yakugira icyo cyizere, mukaba mwabashije guhuza, mukemeranya kubana. Uri umunyamahirwe, urahiriwe. Kuko akenshi abantu biba byaragendekeye gutyo baba barahuye n'ibikomere mu buzima, bamwe baba barazinutswe, yumva nta gitsina gabo azongera kugirira icyizere, yumva azabaho akarera abana be cyangwa umwana we, yumva azahustlinga hasi hejuru abana be bakabaho neza. Niba rero aguhaye ayo mahirwe, wiyapfusha ubusa. Nagira ngo rero nkubwire bimwe na bimwe ugomba kwirinda niba uri gutereta bene uwo muntu, niba uri gutereta umuntu ufite umwana cyangwa se umuntu wabyayeho cyangwa umuntu wari warashatseho akaba afite abana. Hari ukuntu ushobora kuza ugahita ubyangiza kandi bikiri mu ntangiriro. Uti nabyangiza gute? Cyane cyane iyo uri gutereta umuntu wabyayeho cyangwa washatse, mu by'ukuri ntago ari wa wundi, ntago ari uwo mudamu cyangwa uwo mukobwa wabonye uri gutereta, kuko afite abandi abereye ijisho, afite abandi areberera, afite abandi bamuhangayikiye, bamuhangayikishije. Ni ukuvuga ngo uba uje gutereta na ba bana yabyaye. Tukiri hano, niba wumva ibyo bintu utabishobora, kuramo akawe karenge, wikora intambwe yo kujya kumutesha umutwe, yo kujya kongera gutuma na cya cyizere yari afitiye igitsina gabo kigabanuka. Wiza gukina n'amarangamutima ye, wiza gukina n'abana be batazamubonaho umuntu utari serious, bakamubona uyu munsi yakundanye n'umuntu umwe, ejo yakundanye n'undi, urumva waba uri kumutesha igihe kameme. Niba wumva utazabasha kumukunda ariko ukamukunda uzi ko afite abandi bantu areberera, nabo ukabakunda, bireke hakiri kare. Kuko niba ukiri wa musore ugishaka ibintu byo kuvuga wariye, wanyoye, wifubitse ko imvura yaguye, wagize ute, ntabwo ibyo bintu aba yarahuye nabyo byinshi, aba yarahuye nabyo, ntabwo ari byo aba agikeneye. Ni ukuvuga ngo aba akeneye wa muntu yumva ko ahari, wa muntu yagiriye icyizere akavuga ati uyu muntu arahari. Nta nubwo agukeneye ngo uze uri wa muntu w'intwari, ugaragaza ko urenze, ugaragaza ko uje gukemura ibibazo byose afite, ntabwo ari bene uwo muntu akeneye mu buzima bwe. Akeneye wa muntu agirira icyizere, akumva ko bafatanya ubuzima, akumva ko ahari, akumva ko amuri hafi, akumva ko amukunze. Kuruta wa wundi uza yerekana ko hari ubuzima ubayemo, ashaka kuza kuguhindurira, ko hari uburyo wababaye ashaka kuza mbese utazongera kurira, akaza nyine yigize umuntu uri hatari, umuntu w'intwari ku buzima bwawe. Niba rero uri gutereta bene uwo muntu, gerageza ukundane n'abana. Gukundana n'abana be ntabwo bivuze ngo uze wigire papa. Ntabwo uri papa w'abo bana, abo bana bafite papa wabo, sibyo? Yaba ariho, yaba atakiriho, uwo mwana afite papa we 100% bahujwe n'amaraso. Wowe rero wiza ngo uhite ngo wigira papa, ushake kuba papa wabo, kuko ntabwo uri we. Nubwo uri kwirengagiza uko kuri, ntabwo uri papa w'abo bana. Gusa kimwe cyo, bitewe n'ukuntu ugiye kubitwaraho, bitewe n'ukuntu ugiye gufata mama wabo, bazajya bakubaha nk'umupapa wo muri urwo rugo. Bakubahe nk'umupapa ufite inshingano ku buzima bwabo, ariko ntabwo uri papa wabo bya nyabyo. Rero wishaka kuza wigize umupapa, ngo utangire kubaha amategeko, ngo utangire kubabwira ngo mwitware gutya, mwigende gutya. Nk'uko nakubwiye ngo uratereta mama, uterete n'abana. Biragusaba kuba uri umuntu uri humble, uri umuntu udakomeza ubuzima, uri umuntu uri wa muntu ugerageza kumva, uri wa muntu uvuga ijambo, rya jambo akarishyira mu bikorwa. Urumva ni ibintu biba bitoroshye, ariko n'ukuri iyo bikunze uba uri umunyamahirwe, ndakubwiye. I swear, uba uri umunyamahirwe iyo ugize amahirwe uwo muntu akakugirira icyo cyizere, abana be bakagukunda, nawe ukabona nyine aragukunze. Rero wiza wigize umupapa, ahubwo za uri umuntu w'inshuti. Niba utazi gutanga amagift, ugerageze uyatange, umenye ibintu abana bakunda, uzane ayo ma yawurute, uzane amashokora, uzane mbese ubanze ubige, wige ubuzima babayeho, umenye uburyo babanye na mama wabo, umenye uburyo bitwara, ugende ubaganiriza gake gake. Icyo gihe ikintu uba uri gukora, wowe uzi ngo uri gukora ikintu cyoroshye, urimo urarema fondation y'urukundo rwanyu na wa musingle mama, kuko wa mumama icyo akeneye nabikubwiye: ntabwo akeneye umuntu w'intwari, ntabwo akeneye umuntu uza kumutetaho amubwira utwahe n'utwahe, akeneye wa muntu umwereka ko amwumva, akeneye wa muntu umwereka ko abana be nawe ari abe, abitayeho, abana atari ikibazo. Niba uwo mumama akubwiye ati mwari mufitanye nka gahunda, akakubwira ati: "Sha, ngize ikibazo, umwana wanjye bigenze gutya na gutya," irinde guhita ubirakarira, muvuge: "Unyiciye gahunda, kuki abana ari bushyire imbere, njyewe kuki nza nyuma?" Oya, icyo gihe nubigenza gutyo murashwana. Ariko niba uzi ubwenge, mubwira ati: "Yo," ati: "Se ni iki nabafasha? Umwana ahuye n'ikibazo, hari icyo nabafasha se? Niba arwaye se hari imiti nabazanira? Niba wenda hari ibindi nagufasha se tukajya kumuzana niba yari ari ku ishuri?" Mbese ukamwereka ko abana be batari hagati yanyu, batari ikibazo hagati yanyu. Ariko nutangira kwivumbura, akavuga ngo ndutisha abana bawe, ngo uraza ngo tuba dufitanye gahunda ukayica kubera abana bawe, icyo gihe ntabwo muzahuza, icyo gihe ntabwo bizakunda. Icyo gihe azakubona nyine nk'umuntu wikunze, kandi mu by'ukuri uri kwirengagiza hari inshingano afite, sibyo? Wamukunze, ariko hari abandi bantu areberera, hari abandi bantu abereye maso, hari abandi bantu ahangayikiye. Ntabwo rero uri buze ngo ube nimero ya mbere, kuko afite wa mwana agomba kurera, afite wa mwana agomba kwitaho, afite wa mwana agomba kwereka urukundo. Ntabwo agomba kumuta ngo ni uko ngo yabonye umusore cyangwa umugabo cyangwa umuntu uri kumutereta. Urumva rero mugomba kubigendanamo. Nabikubwiye tugitangira, ntabwo uje gukunda umuntu umwe, uje gukunda umuntu ufite abandi bantu areberera. Rero ugomba kubigendanamo neza nawe kugira ngo bibashe kuborohera. Niba rero utereta uwo muntu, wirinde kubyica mbere, sibyo? Nkomeza mbikubwira, nkomeze mbigusubiramo: wibyica mbere, ahubwo umenye uko ubyitwaramo, umenye uko witwara, umenye kuko uwo muntu uri gutereta, uwo muntu uri gukunda, si we wa mbere akundanye nawe, kandi birasaba nyine kubaka icyizere hagati yawe nawe. Kandi nanone ni wa muntu uba uzi icyo ashaka, ni wa muntu uba uzi icyo akeneye. Ntabwo kugira ngo akwemerere ko mubana, aguhe ayo mahirwe, ntabwo harimo wa muntu. uri bushigukire hejuru ngo ni uko wamubwiye amagambo meza, ngo ni uko wagize ute, ahubwo ni uko abanza kukubonamo icyizere, akabona ati: "Uyu muntu arahari, nabyanga nabyemera ari iruhande rwanjye, yanyiyeretse ko ashoboye." Rero nk'uko nabibabwiye, niba ufite uwo muntu uri umunyamahirwe, wikitesha ayo mahirwe, wibyica hakiri kare, ahubwo gerageza ubyitwaremo neza, Imana izabashyigikira. Mwakoze kubana nanjye rero, nakagaruka, Imana ibampere umugisha, ibandindire, ibiteho, ibanezeze mu byo mukora byose, murakoze.